cyemezo cya uko mpagaze ubure abaturage Ugomba kuba biza bikuramo uwo musaza witwa Mariko ku mwana yari yajyanye ku gituro mbere mukase wabo. Uwo mwana baramuhamagara n'uriya bari hano araza abisobanura ko umusaza yari mukoreye. Amaze kubisobanura bagombaga polisi ijya kuzana uwo musaza asobanura ibyo bintu. Umusaza aje yabanje kubihakana ariko haza kuza imbaraga y'Imana aza kubyemera ati reka tugende tujye kubibaha. Ubwo rero uwo musaza yaramushabushe anyesha umutwe ambuza amahoro ambuza amahwemo anyengisha umuryango wanyaga ku buryo no gupfama narapfuye ku buryo bamukiragaho ibitero bivuga ko arigiye ubagabo bantu ariko bituruka kuri umusaza rero byaje kumugaragaraho mu gusaka nanjye najya ninjiraga n'aba bantu basakaga barabanje babyumvikanaho babyumvikanyeho bemera kujya bajya mu nzu buri muntu akerekana ibye agasobanura n'ibyabyo yasobanuye ibyo bakamubwira ati bishyire hari turabisangisha ibindi nyuma yihuse haje kuba inama y'aba bantu uyu mubyeyi arabakoranya bajyana mu nzu hano kwa Yosi bose twese nanjye barindimo amaze kudukoranya aratubaza ati ko mubona ibintu ariko yabije kudusobanurira ikibazo cya Jeanette ati ko mubona uriya mwana w'umukobwa umaze imyaka umunani atinya na zigwa kandi nawe akabakeneye kubaho neza kandi bikaba bizwi yuko ari ibintu bituruka mu muryango nimera ko Jeanette akira barasaba ati turashaka ko akira ati none se biriya bintu twabonye tuzabitwike cyangwa muzabisubira baravuga ati muzabitwike hagati y'abagabo batagize icyo basubiza ese kera yari agatese ko abagore bemera ko bizatwikwa n'ubwo abagabo bite uwitwa Nyaruhanga na Karabere Nyamariko baravuga bati natwe turabyemera sitwe twaba kuri ya mwana kiri ibyo bintu biza gusubikwa nyine gisanura ikintu kibisubitse none kugeza kuri uyu munsi icyifuzo cyanjye rero bitewe n'uko nanjye nagaragaye mu bantu